Ya turagarutse rero nyuma yo gutumikira abadutumye Latifa isamo ya 32 aha ngaha mba namaze kubibona yuko mu kanya gato turaba tuvuye muri studio niyo mpamvu tujye gukubita tubambura yego tujye kuganira ku ngingo y'abagabo bagabo ubwo muraza kumbwira dusoza niba abantu turi buze kubita abagabo urumva abagabo abasore bakomeje gutera indabyo ni ibintu bisanzweho rwose imbere yabyo umubano uri hagati yugiye gutera inda n'uyiterwa uburyo bumeze murahuzi aho babyatangiriye ntabwo aho babyatangiriye murahazi ntabwo turi buhagarukemo cyane namwe muhakurure muhumve yamara gutera inda mugamara gutera inda nyuma y'amezi abiri nyuma y'ukwezi kwa mbere umukobwa akabura imihango sibyo yego nyuma y'iminsi mike akarindira iminsi itanu avuga ati ntabwo ndiregiriye reka ndabizi nubwo ari umukobwa ati ntabwo ndiregiriye umuntu ashaka kumbaza ngo ibintu mba mbizi nte iyo nkubwiye amakuru yo muri Iraq ngiye mba muri Iraq iyo nkubwiye ahe iyo nkubwiye covid muri Rwanda urumva rero ndayaza amakuru mbanyazi ko ndi umunyamakuru hanyuma ati ntabwo ushaka kuba ntariregiriye iri buze urumva minsi wa gatandatu cwe wakarindwi gatima gatangira gatera agakurura akibuka ko yabonanye na Yohani yashize ukwezi akibuka ko byabaye batigeze bikingira ntibigeze bikingira ku mpamvu imwe cyangwa indi ntabwo bitureba umunsi wa munani umunsi wa cyenda umunsi wa cumi ugahamagara Yohani Yohani bimeze bite ni sawa cyane bimeze neza ati nta mihango ndabona ati nta mihango ubona se urajyanye iguhe urihano umutima urateye ko atangiye kwihagarara arihagarara yatubwira aza kuza ubwacyarekare ikirimi igihinduka ikirere cyarahindutse covid 19 yazanye byinshi amezi angahe iminsi icumi ivuyeho hakubiseho 20 umukobwa umutima utangiye gutera mpunda atangiye kumurya yumvise ngo umwana umutwe w'umwana nturagaragara ariko atangiye kumva ibintu nk'ibyo ngibyo umukobwa aguze kate de grossesse asanze aratwite ahamagaye Yohana aramubwira ati Yohana ndatwite kandi nda ni yawe Yohana agatangira avuga ngo sinjye utera inda njyenyine uburyo twanahuta ni isugiri ntabwo ari isugi umukobwa ati nta wundi muntu twarukanaga ni wowe ubwo batangiye discussion nawe batangiye discussion Yohana yabona ko kimuhama nta kundi Yohana akayemera ati humura rwose rwose nzagufasha mu bushobozi bwanjye amezi abiri amezi atatu amezi ane amezi atanu amezi umunani Yohana atangiye kuburirwa irengero Yohana ntakita ubundi bigera kuri arindwi ku munani ntabwo aba agihari Yohana ntabwo telefone ye bikiriho yego uhamagara umutipe abanagana Yohana yego cyane ko ubona muzi umunzi Yohana rero akagenda kwisha gake gake Yohana ejo wazajya ahantu yabaho ugasanga Yohana yarimutse hashize nk'amezi nk'atatu Yohana uragiye urabyaye umuheje sms Yohana narabyaye Yohana icwe Yohani byibuze akagupfa agasona akaza n'utuntu tw'uturabyo na kwamperise ibiro 16 wabyaye umwana w'ibiro 4 Yohani akaza agashyiraho ngaho Yohani akagenda n'ibihumbi bitanu ntutegeze kuzakoresha iyo pamperise ugategereza ko Yohani yita ku mwana ugahita ugategereza ko uvuga ngo umwana agakura muri ubwo buzima ubwo bigeraho ngaho waramaze gushwana na Yohani warahebeye urwaje abakobwa benshi badukurikiranye muraza kutubwira muraza kutubwira ubuhamya bwo uburyo abantu mwabyaranye mutarashakanye mutarakoze ubukwe ngo muba mu nzu imwe mukabya n'igihe muba mutanakundanye akagutera inda mukabyarana muri ubwo buryo muraza kuduha umuhamya se mubanye gute nawe ku bijyanye no gufasha umwana dore ko mutabana ni gute yita ku mwana ese umwana amufasha nk'aho ari wese ubuzima bwinshi uko abyuka buri munsi mu gitondo agiye gushaka icyo kurya aba ari gutekereza kuri wa mwana so izo ngaruka zose turabizi ingaruka zigira ku bana abana benshi bagiye bakura muri ubwo buzima bamwe babaye abagabo bakubwira ko ubuzima bakubwira ko imyitwarire bafite magingo aya ngaya bayikura kuri ubwo buzima barabayeho yego kubona umwana hano waje hano akaba ati tidata yataye mama umunsi wa mpeti w'umukomedi yego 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 tidata yataye mama kandi abivuga babaye nubwo ubona aba amwenyura ariko reba ukuntu angana umve nari amagambo avuga aremereye uriya mwana rero ubuzima bwose azakuriramo umenye yuko nta handi biganisha nubwo ni izo ngaruka aha mu muhanda turabona mama ibobo
abenshi ntago babazi base babazi banyira gusa ikibazo nuko byaragiye bigenda iyi ngibi rero turabivugira ku nkuru imwe murabizi ko tuba dufite inkuru imwe ariko igenda isobanura cyangwa se ivuga ibyagiye bibahande henshi agiye hatandukanye eh ni mu karere ka Gatsa mu mujyi wa Kigali ahari umwana w'umuhungu uri mu gihe cy'imyaka 15 utabaza ngo abe yakwandikwa ku babyeyi be ese arabandikwa he kuko ngo nyina ngo ngo yibaho nyina ba na se wamurerega kaza kumuterana se nawe yaje kumuta ubu ngubu ngo ari kwa mukase ntiyorewe n'ubuzima bose nabonye numvise aba bari kumuterateranana umva ko uwo mwana yabaye gaterera nza none uyu nguyu turi kuvuga ku bagabo batabanyina hari nabanyina hari nabagore batabana babo ugafata umukobwa aragiye afasha umwana mujugunye kwa nyirakuru cyangwa kwa nyirakuru kwa nyirakuru nabo baragogwe ba nyirakuru ba nyirakuru baragogwe wa mubyeyi ko nuwa mubyeyi ko ndabari umubyeyi abavuga ati we naguza agaciro cyangwa ufasha umwana uzi ko wakure kwa nyoko urakuza ariko ufasha umwana wagiye ujugunya kwa uwo ni umukecuru urumva ukuze nawe ukeneye kwitabwaho cyangwa udafite n'ubwo bushobozi icyo wumva cyakora niye wowe uri umwana w'umukobwa w'umujene utaragera n'imyaka na 60 ni gute wumva kuri mukecuru mukaso mupfana iki mukaso ni umugore wa n'umugore waso umugore waso kundi reka tubanze turebe iyo nkuru gusa icyo tugana hano n'abo bagabo turagana ku bagabo abagore tuba tubaganiraho ubutaha kuko nabo barahari bafata abana bakajya kujugunya kwa ba mukazi icyo cyo tukihorere tuganire kuri abo bagabo bagira gute batabana babo okay n'umuryango wari utuye mu kagari ka Bibare ni mu murenge wa Kimironko mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ubu basigaye babarizwa muri Kabuhunde ya mbere mu kagari ka Kagugu ni mu murenge wa Kinyinya naho ni mu karere ka Gasabo bavuga ko ngo habari babana n'umwana umaze imyaka hafi 15 ngo kugeza amagingo yanarandikishwa mu irangamimerere ahura n'ibibazo ngo akaba urumwitaho uwo babana n'abana havuga ko bavinda imwe ndetse na mukase uyu mwana bivugwa ko ngo yatotejwe na se umubyara ku buryo bukabije agerwa ngo bemera kumutunga nubwo ngo ibintu nabwo bitari byoroshye none ubu ngo barasa n'abamurambiwe nabo ikindi kibazo gikomeye nuko kugeza amagingo ya atarandikishwa mu irangamimerere yemwe no kugira ngo ubundi burenganzira bwe bwubahirizwe ngo cyabaye ikibazo ku buryo byageze mu nzego zitandukanye ufite inshuti Arivera ni mukase uyu mwana akaba avuga ko ngo yifuza ko uyu mwana yahabwa nyina umubyara dore ko ngo yabuze ariko nanone ngo se ngo mu gihe yamukubitaga ibi ngo byatumye bapfa kumufata ariko kabona ntibabyishimiye uburenganzira bw'umwana nk'abandi bose ngo yandirwe kuri se rero igihe cyose angeze iruhande nabonye ko ari ngiye birushya ntangira kumushakira ubutabera ngeze mu buyobozi bw'umudugudu bwa Bibare ikintu bavuze cya mbere bazamo ntabwo bashobora gutangaza yuko uwo mwana atize akahohoterwa gutyo yabaga amaturage azenguruka agashyikirizwa nyina rwanandwe nemera ko yashyikirizwa aho ngo bita se kubera ko natwe niba koko yakagombye kurerwa na se wenyine ntabwo yakagombye kurerwa na se wenyine kuko n'abandi bose ntabwo ashobora kubarera ni umugabo uhora urwana uhora utukana wangiza ibintu byose ikindi uwo mugabo aba ahantu mu kabari nta mubwe n'ahantu warerera n'umwana byibuze ikindi uwo mwana ubwe nawe natwe twese nako turi hanze kubera we tumeze nk'aho turi impunzi muturukaho ikindi nta kintu adufasha ku bana babana kandi harimo umusore wagiye kumuzana ngo aho se yari yaramujyanye i Masaka ariko ngo kubera gukubitwa no gutangira kunywa ibiyobyabwenge uyu mwana biba ngombwa ko ngo bamuzana abo mu muryango we bose bahurije ku kintu kimwe bati nagende turamurambiwe twebwe iyi nguyu ni murumuna wacu wenda tabare kuri papa wacu usanga murumuna wacu twebwe tubanye neza nta kibazo se ko yagize ikibazo kwa papa yabanaga na papa ati pari aza kumukubita njye agiye kumuzana tushya muri sitasiyo ya ribo kugira ngo papa azaba ngo twaramushimuse cyangwa n'iki tumushyira muri sitasiyo ya ribo kugira ngo tubashe kuba twamuzana no mu rugo tube tumufashe iby'akanya gatoya ariko ribo dusaba ko tuzajya muri haguruka kumushakira uburenganzira tugeze muri tugiye haguruka batubwira ati ntabwo bafashe umwana udafite testade de nesanse ko nta mwana yari abaruyeho dusaba raporo mu mudugudu tugiye mu mudugudu batubwira ngo ntabwo batanga raporo y'umwana ngo basobanura ngo bafite ukuntu basobanurira abantu ngo basobanurira ko umwana wabaga mu mudugudu wabaga kutagaho wotegwa atiga afite imyaka ingana gutyo rero batwima raporo mu mudugudu batwima raporo birangira gutyo bituma nimwe nabwo ko tudufasha kuko nta raporo mu mudugudu twari baduhaye gusa mu by'ukuri ku mwana tubaye ntwereye aha ngaha tubonaga abayeho neza ko ubona ko bitewe n'uko abaga kwa papa yabayemo mu kabari yamukoresha mu kabari amukubita ubona ko yaje nkaho dusanga nyine nk'amakuru be tumufata neza arameze neza mu rugo gusa nuko wenda byagiye bikomeza bizamuka
ya tujya ku mugo kagari banze kudeza umuntu raporo mu mudugudu tujya ku kagari no barayitwima tuzamuka ko umurenge uhita kwata civile tugeze atubwira ngo nagara ubishinzwe ko ashesheje afia tugenda yana tugerayo nyuma yaho ngaho niho baje guhamagara papa croft address naho babe musange yamaze kwemera ko umwana ari we batavuga ati batabirekera gutyo gusa umwana wo gujye we ngiye ni bya papa n'umwe sinzi tugasaba ko nyine yasubira ko nuko nyine akaba ari abantu nibi uyu mwana ugeze mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza mu gihe afite imyaka igera kuri 15 yakagombye kuba ageze mu mashuri yisumbuye ngo uburenganzira bwe bwagiye buvutswa ku buryo bugaragara twashatse kubaza Shyaka Frodis umubyara nk'uko bivugwa ku murongo wa telefone atwitaba ariko ntagira ikindi adusubiza ubutumwa bugufi tumusobanurira ikibazo ntiyagira icyo avuga twagerageje kuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Gasabo kugira ngo twumve uburenganzira bw'umwana uko buzakemurwa dore ko bivugwa ko ngo yagiye ku murenge maze ushinzwe irangamimerere na notaria akababwira ko nta cyemeza akababwira ko ubu umwana ataranditswe ngo nta kindi bakora ubu ushobora kwibaza niba imyaka 15 nishobora kugira umuntu nta namwe baruye cyangwa se yanditse bikazarangira bityo kandi atafite ubundi burenganzira niba zabo wa leta mu gihe nyina zababuze mu gihe ngo se ngo atamwikoza bikakuyobera ni ikibazo kandi umuryango uvuga ko wagejeje ku nzego zitandukanye mu gihe babona ko ngo abayobozi b'inzego z'ibanze ntacyo bakoze begereye umuryango haguruka ariko nawe ngo byarangiye bityo none uyu mwana twasanze arimo yangara akavuga ko ngo atazabona aho yerekeza akifuza ngo kuba wa leta none biribazwa niba zabo wa leta cyangwa se azabona nyina mu gihe inzego z'ibanze ntacyo zimufashijemo bikayoberana Judge rejects U.S. Mbere na mbere telefone yacu nzirukanirwa 8-6-8-8-5-0-3 muraza kuduha ubutumwa hano umvise ko babaje umuhamagaye umugabo ati akitaba ariko ntavuge ubutumwa ntabwo ashobora gusubiza byo ni itegeko so tugiye kureba iki kibazo gikomeje gufata indi ntera ahantu henshi tumaze gukora inkuru nyinshi hano z'ababyeyi batabaza bavuga ko bateranwe n'abo babyaranye so ntabwo tuwite ngo n'abagabo babo kuko kenshi yanigiye batarasezeranye uburyo bwemewe n'amategeko ariko baba barabyaranye cyo bahuriho n'umwana so guhurira ku mwana rero n'uburere bw'umwana buba bugomba kugira gute bugomba kubahirizwa kandi bukagirwamo uruhare n'impande zombi yaba umugabo cyangwa umugore kuko bose bagize uruhare kugira ngo uwo mwana aze ku isi inshuro nyinshi twagiye tubona yuko ingaruka zitiri ziragenda zikagaruka zikajya ku bana wumvise uyu mwana ku myaka 15 bagenzi be aho bari turahaza yego we ari mu kabari ari gucuruza ari kunywa ibyo biyobyabwenge arimo arahondagurwa sibyo ari ubwo no kwiba biraza kugerekaho ibyo byose ubwo burere bwose yagiye abura ingaruka ni izo ngizo kandi nk'uko bajya bavuga ati nta ruhare yagize kugira ngo agere hano ku isi yewe ajya no kuvuka habayeho kumvikana kw'ababyeyi be bombi umugore n'umugabo baricara baraganira bagera naho umwana yaba yanasamwa aranavuka ariko noneho se umubyara ni igice gishobora kuba cyatuma turabizi ko turi abana tureke ibindi bintu byo ku ruhande turi abana uko wifuza kugira ubuzima bwiza cyangwa wifuza kuba wabaho neza niko n'undi muntu abikwiriye buriya kugenda ugacunaguza umuntu mukuru wageze muri za 50-60 byibuze aba yarariye ubuzima ariko iyo utangiye ubuzima bwawe ukabutangira nabi nashaka kukumva ubuzima ni ubwo ngubwo burashaririye kandi wenda disi ntabwo ari nawe wa muntu uri buvuge ngo ari bubashe kwituga ko aracyari mayina ntaragira imyaka y'ubukure ntaraba umwana mukuru aracyarimo kureba ahantu ubuzima bugeze sesita bivuze ndavuga ati ku myaka afite yakaba arimo asatira arangiza segonderi ntararagira no muri segonderi ntabwo nuvuga ngo ntabwo nyine izo ni zangaruka n'ubundi nyine z'uburyo ko yageze ku myaka 15 indi myaka hari ubundi buzima yakuriyemo twe turimo turareba ibyo ari gukora ku myaka 15 ariko ntabwo tuzi ku mwaka umwe yaba yarabonaga icyo gikoma ku mwaka umwe yaba yararyaga ku myaka ibiri se yemeze ese yatangiye gukubitwa afite imyaka ingahe yarakingijwe ibi byose izo nshingano z'umwana cyangwa se ubwo burenganzira bw'umwana
nabonye abana b'ubungu baranabigisha babigisha uburenganzira bwabo nibyo nibango ibajije umwana kwatu uburenganzira bw'umwana n'ubungubu n'ubungubu harimo harimo kwiga gushyirwa mu ishuri guhabwa umenyi harimo kugaburirwa sibyo harimo kuvuzwa harimo kugaburirwa neza kandi yego nuba ni inshingano z'umwana zose umubyeyi kandi zigomba kugirwa muhe n'ababyeyi bombi so ibyo bintu rero bimaze kugaragara niba kuri uyu munsi bakubwira ngo bakakubwira ati nko muri Bugesera haragaragara abagabo bijana bateye abana inda babangavu barenze bakabatererana urumva hari ugutera umwana utuje iyo myaka icyo ni iki sibyo nawe umwana ubwo umukuye mu ishuri urangije ugeretseho n'ikindi cyo kugera gute cyo kumutererana inshuro nyinshi turabona abana bahetse abandi bana yego umwana w'imyaka 12 bagenda basabiriza bamaze se bitaba mwana ati risaba ati ngo ni ibi ngibi nyine ngo none se uwo mwana niwe ati n'uwanje papa wari atera nta yaragiye cyangwa yaranteranye cyangwa sinzanaherereye abenshi ugahura n'umuntu aje ikigani ngo aje gusaka umugabo wamuteye inda yego sibyo cyangwa hari n'abana bajyaga baza ati nje gushaka data bambwiye ko abikigali umwana agakura akajya mu myaka 10 ngiye ikigali abantu benshi muze kuduha ubuhamya abantu benshi bagiye baza ikigali ngo baje kureba basi ababyeyi babo ngo niko bamubwiye ngo nyabwe ngo yumva ngo numva ngo abahangaha umuntu akajya mu cyara katera inda yarenze agacika akajya inda ibyo bintu byose bigira ingaruka kuri uwo mwana bikagira ingaruka no kuri uwo ngo no kuri uwo mubyeyi ugiye gufatanya inshingano ikindi kintu rero abantu batajya batekerezaho umwana ukuze muri ubwo buzima atazi atarigeze amenya kwase yego ejo nashobora guhura n'undi mwana wawe yego bagakundana uraho ngaho ugasanga ngo bakoze amahano njya numva bikina mu kinamico ariko ni ibintu bibaho cyane tuvuge urugero rwa hafi niba ngiye papa yarambyaye ntanyiteho nkagumana na mama akaza akaba ari we wenda yarashatse mama wawe ligari mu mategeko akakubyara karera tugahura amezi abiri cyangwa harimo umwaka turi kungana nshobora no kuba nkurusha imyaka 5 nta kibazo cyane urumva amaraso nayo ubwayo ngo arakururana rero ukagira ngo ni urugo dufitiye ati ni umuntu ukura kuko umuntu muravukana muragiye mukoze ibyo mukora ejo bundi mugiye kwerekana ubushidutse usanze ubu ati mwa mwana umugabo araje arebye agiye kureba ngo nyirabukwe ngo umukobwa ngo nyirabukwe aguye mu kana umugabo benshi hari abagabo bari muri koma kubera iyo mpamvu so ibyo bintu rero ni ibintu byo kwirinda tumaze kubona yuko ari byo bikurura izi mbobo zose twirirwa tubona bakunda gukoresha iterime imayibobo ariko aba bana bo ku muhanda abenshi mbobo numva ni iterime mbi cyane mbabarere n'ibiterime hari umuri kubeteje ni abana bo ku muhanda babita ngo ni inzererezi ariko benshi ni victime y'icyo kintu y'ayo makimbirane y'ababyeyi hagati uri kuvuga wenda ko nuba ngo hari aba bana bari ku muhanda bagaragara mu byiciro byinshi harimo amakimbirane hagati y'ababyeyi bombi yaranabataye wenda baracyana abana bagundagurana umwe ukuranyura hejuru undi umwana abona ntiyayivamo aracitse aragiye cyabana mukuye no mu ishuri abandi bagaragaramo rero ni bungo bw'iki kibazo usanga abagabo bagenda batera inda aho babonye hose abana akabata ugasanga umugabo ari nk'abana nk'umuntu arayica avuga ati hano mfite umwana ariko sinzi ibintu nk'ibyo ngibyo noneho hari n'ababikora baranashatse akaza afite umugore we bashakanye byemewe n'amategeko ariko noneho kakageze ko kugenda avuga ati aha kandi hari abantu bagira iyo ngeso n'ahantu agiye burya akajya agira umugisha agatera yindi niyo yaba agiye yarimo rero abo bagabo bari mu bindi byiciro ruvuga ngo hari ugutera inda akagukwepa abizi ko yiguteye noneho ntuyihakana rero ugasanga umuntu yarakuye akayabanditse ntiyize ndyamana abasore rero bakunda kugira iyi ati sinigeze ndyamana nawe akayihakana neza ukaba wuri aho ngo umwana niyo waza n'icyuma ugakiranga ngo umwana ngo amenywa na nyina ariko wowe ubizi neza ko wayimuteye umwana rero akagenda akurasa nawe yewe buhoro buhoro uruhanga akurasa nawe so ibyo byose rero ni victime y'ibyo byose ubwo baramutse hari abantu bafite amakuru mwatubwira ariko ibyo bintu byose ni victime y'ibyo bintu ngewe ikintu nakuye iruhande rwanjye kuko niba tuvuze ikibazo ifoka abonerwa n'igisubizo mbona byagashyizwe mu byaha bihanirwa umuntu utererana niba ngo umuntu utererana uyu mwana yabyaye
amarasoye yamarasoye akaba yanabihanirwa mu kanya watubwiraga by'umuntu wakiriwe no Rwanda udafite ubwenegihugu uriya nituri muto n'umunyamahanga kuko nta nafite abarizwa urumva nawe challenge afite cyangwa se kibazo afite nuko ntahantu ndahamwe nagihugu kimwe usibye ubu ngubu wenda yaba ari mu Rwanda ariko n'umuntu mukuru yagize n'ibyaha arahanwa ubu ngubu bijyana cyakirangije agiye gutangira ubuzima ako noneho ibaze umwana muto w'imyaka 15 udafite irangamuntu utanabaruye mu gitabo cy'irangamimerere cy'abantu batuye mu Rwanda arabarizwa he n'umunyarwanda n'umunyamahanga ni muntu ki icyo ni kimwe ikindi abantu cyane cyane wenda abagabo turi kuri kese y'abagabo wenda batera inda n'agiye atandukanye cyangwa se nyine igitsina gabo abagore bo tuzagarukaho nyuma babishyire mu bihano babihe n'icyaha gikomeye kugira ngo umugabo uzihakana umwana yabyaye azavuge ati nakemera nka mugere ndibuka twiga muri kaminuza yoteraga umuntu akaza gukurega muri kaminuza buruse yawe wagari 25 ni 12,500 12,500 umva mwaragabanaga barabimuhaga ariko banza atari na 12 kuko banza atari na 12 bamuhaga umwana ariko iyo bimenyaga imana bagendaga muri ntuza direct bourse bakahita bayimanyuraguramo kabiri ni ukuvuga ngo ari n'ahantu rero n'abantu bajya ugasanga umuntu yaje kurega ahantu umuntu akora ngo bantere ngo umuntu yanteye inda ngo umuntu hano yanteye inda tukabona nk'umuntu ahingutse arabaye ati runaka yanteye inda ati kandi yigeze afashe umwana yanteye inda ibiki n'ibiki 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 ugasanga ni ikibazo kigiye kujyamo boss agiye kubijyamo urumva bigiye kubibaza bya boss ibaze kurangiza neza bigiye binjemo boss ahantu kazose barabimenye bagenza barabimenye ibyo bintu birahantu henshi yo ntago ari ibintu dushobora kuba twashima ni ibintu byo kugawa kuko uretse kuba utari kugira uruhare mu mikurire y'umwana wawe uteranye uwo wateye inda uteranye umwana wa maraso yawe nta ruhare ugize mu mikurire mu myigire ye ikindi rero kiza gutangaza ahantu umuntu agera umwana aryoshye ameze neza ugahururana iminzani ntabwo ubizi se hari ahantu umuntu aba agutegereje tuzi aba ibyamare byinshi byagiye bivuga uburyo base babitereranye bihakanye ba nyina babona amaze kuba icyamare akagaruka avuga ati mwana wanjye ibyo mbizi ko bita kasano n'umutariyani ni umu bad boy mubi cyane bita Antonio Cassano yakinnye muri Real Madrid numwe ikinye muri Real Madrid urumva ni umukinnyi wagize agakariyeri keza ariko umutwe watumye atagumayo yisubira mu gihugu cy'Ubutaliyani ni umuntu ushaka gutera umutwe gutya mu kibuga igeze kuza muri match ariyo ngoza match igiye gutangira atahita asubira yiyambarira imyenda arigenda arabireka abivamo afite ikihe kibazo nuba ngo niyo mikurire yakuze niyo ukuntu aba yakuranye na nyina gusa sera bihakanye ugasanga se n'ukuntu afite amafaranga adafite icyo abatwaye ashobora kuba yabafasha ariko akabihakane so Cassano yari amaze kuba umustari amaze kujya muri Real Madrid nibwo se ngo yamwandikiye niyo Real Madrid imaze kumugura ibinyamakuru byose bivuga ati na nyoko baramumenya icyo gihe umubyeyi wawe baramumenya hari igihe banasinyaga hari igihe abasinya ari kumwe na nyina ari kumwe na nyina kugira ngo ashyire so saramwandikira ati mwana wanjye umuhungu wanjye ati yabonye ko agiye muri ntuza ni byiza cyane ndishimye unteye ishema umva kazamwe ni ngufashe wowe ngufashe sinzi igenda nakubona ku kibuga kuko ni nkubona rwose nzagukubita umva ugasanga umuntu ikintu numvishije psychologically byangiza imitekerereze y'umwana umwana icyo azamo cyose ntabwo ushobora kumugaruka imbere ngo gusaba imbabazi abagabo benshi bagorwa no kujya gusaba imbabazi baragiye bakora ibyo bintu n'igihe nawe utekereza nyuma umutima ukakugaruka avuga ati ariko se ibintu nakoze si byo reka njye gusimbuza ugasanga amazi amaze kurenga inkombe umwana wawe ntagiye kubabarira ukaba uri aho ngaho umwana wawe ahanyuze aha ngaha nawe unyura aha ngaha ikintu nagiye kubonamo umubyeyi w'umugore iyo ari kwirya akimara kugira ngo umwana atarwara ngo abure iyo mitiweri kugira ngo umwana ataburira n'iryo uri aho ngaho ushobora kuba ari ahantu buri joro urara uturima ibiyi y'inyama y'ibiti n'iyo ubaho nagiye n'isafari bafashe n'iyo ndege ni ukuvuga ngo tutabeshyanye nawe umubyeyi w'umugore wazabwira papa wazabwira umwana ko se ari umuntu mubi ntabwo nanjye nakemera n'amagambo nyine ba nyina amagambo baba bavugiramo baba basanzwe bayavuga afite no kutayavuga
unabafasha ugasanga ko arabo twaje tubona afasha ariko nyina atanyurwa nyina hari ibindi yifuza birenzeho umugabo agafata ibintu byose akirya kimara ati naguteye inda koko narayi guteye ati ibindi uko nikomeze yaniri yanimaze ari ugasanga nyina ari maranyurwa nyina arashaka ati iki gitenge ntinkimaranya meza wenda ushaka ikindi tinange ugomba kunyitaho twabya ugasanga nyina arashaka ibintu birenze birenze ubushobozi bwawe naba bigenderamo bagashaka gusenya ingo z'abandi bantu nibyo nkubwira ibyo ubwo turi kuvuga ko n'abagabo bagereza kubikora ariko ntibashimwe ntibagorwa nabo nabo nyina akayegerekaho n'andi magambo yo kumwangiye yo kwandika ubwo na family yari giri aho ngaho n'uwangore ribaze ibyo byoroshye ibaza ayo magambo amubwira umufasha ibaza n'aho amagambo yabwira umwana mu gihe utamufasha ugiye utamufasha ni ikibazo rero ibintu byo kuza muhura n'iminzana n'ukuntu umuntu aba afite abana bagenda bamushiraho tuba mu buzima agashaka ko atabana bashize sinze ko byara hari umwana byaye hanze agashaka kumwisubiza nabwo bikigize gute umuntu yasoza agira ati uko amasarage sinzi niba hari utumwe ufite twirinda icyo kintu ntibuze ko abantu bateye indabo agacukaho ni zamba adeni zaraje ufata ibyo bihumbi 200 ugenda upimishe niba utizera yuko umwana ari uwawe koko ufata ibyo bihumbi 200 n'ubundi usanzwe ubita ahandi hantu yego ubundi ikintu umwana wawe nkeka ko ibyo waramutayeho byari kuba ari byinshi igoro ufate wigomwa amafaranga ujye gupimisha den umenye niba umwana ari wawe utangira umwite bitien allo mwaramutse neza Yego. Ari kintu tugomba kureba tukirengagije kiri hano ku isi yose. Burya umuntu kintu abantu twabuze ni urukundo. Umuntu urabona hari abantu bashaka mu buryo bwiza. Nubwo wamumenya ari umwe ariko baba ari benshi ariko ugasanga abo bantu babuze urubyaro. Yego. Hakaba rero n'abandi babikora bameze nko kwishimisha bo bikababwira n'umwigisha bakaba noneho rero iyo ngiye kureba umwana ntabwo yakabaye ameze nk'aho ari umupfumu ku bantu bamureba kuri icyo kintu yego yego kuko iyo ugiye kureba usanga umwana n'ubundi yaba yaravutse mu buryo bwiza yaba yaravutse mu buryo bubi umwana still ashobora kuba yayobora igihugu ashobora kuba yayobora amatorero ashobora kuba yayobora urundi rubyiruko yego bitewe n'icyo yahawe yego abantu rero bakabaye barenga aho ngaho kuko tuhamaze imyaka myinshi cyo kuvuga ngo yabyaye yihakanye ntiyamufashije kuko urabona hashize imyaka yose ntitunakurikirana no hanze mu kuvuga ko bivuga ngo iyo ni kamere ihari itapfa guhinduka n'amategeko abantu bose baba bariza amategeko yego bakaba rero ngira ngo icyakorwa aho ngaho nuko abo bana twajya tubabona bakagira aho bajya uwo mwana ukamurera kuko burya uzaba ushobora no kurera umuntu agufashe imirimo y'iwawe mu rugo umufashe nk'umwana kandi agufasha uko uwo muntu aragushimishije kandi ukamwishimira yego fata uwo mwana niba ubishoboye ushaka ureke no kumwita uwawe ariko murebe uburyo turi bumwe bumufurira umwenda azabufura mwica umwana wanjye ariko wa mwana abashe kuva kuri siteji yo hasi yego ejo byakabaye ariko mbona abantu bose bigakorwa neza ko z'igihugu ukiri urera ngo yabyawe n'akana kuko kanaka nawe yamubyaye ni umunyarwanda kandi agifite ikibazo mu buryo butunguranye yego yangitaho yamufasha cyangwa leta ikamufasha tukareba icyo kintu tugakirebera hano kuko amategeko ari cyo nanjye kubona ameze nawe hari ibintu usanga afata umuntu ugiye gutandukana n'umugabo we yego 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 rwose umuntu rero iyo mwicumukiriye ari gusenya urugo n'umunyamategeko ntabwo nakora ko ufite imitekerereze yego niba ufite imyaka ishize abantu batandukana urabona nta n'indi yaba mu mategeko ikivuga ariko se iki kintu gituma abantu batandukana kuri uru rwego ikintu kiri kimwe ko aba bantu ari abanyarwanda yego n'ubundi rwose nubyo kuri rero byagomba habaho kugira
kuvuga ngo uyu mwana ko mubona ntabwo nzi n'icyo ni ariko akamugerageza mujyane mu rugo ndebe ndetse mwace kumugaburira mwambika ndahamya ko bizazaye ikoropa yego ajya ko nzi umutima ku isoko ariko kuri icyo kigero wenda naragera abasha kwicunga agenda ariko nanjye nzaba namufashe nk'umuntu agaburira afite icyo afashe yego kwitana ba mwana dutere ririya umuntu afite agaciro yaba ari ikimuga ushobora kugishyira ku nzu ikinguye umuntu uragiye yego nkaba none byahinduka rwose mu mitwe y'abanyarwanda bose no mu nzego kuko na leta irabifunga ugasanga ba bantu bakomeje kubona amayibo bamufunze uri se batarinda umukobwa yego bamufunze uri umukobwa wakuyemo yanda kubera ufite ngo barakwihakanye yego ikibazo yego niyo mpamvu rero byembara amategeko atabe imbere ahubwo ikintu bita charity cyabe imbere kuruta amategeko yego noneho ubikora ingeso ameze nk'aho abikora bamurerera kabiri gatatu kandi abo bana bitwa ko ari abe yego uwo muntu bakamufata bakamera nk'uko bashyira inka muri famu umugabo wenyine abagore wenyine bakamushyiraho hantu abo bana bakabamuha bakamukorera uruzitiro bakavuga ngo yego nayo rero dukora turaba turibabaza kuko n'imiryango yacu tukababaza n'imana yaturemye ugasanga njyewe ndashaka kukuvugaho wishimye urashaka kumvugaho wishimye ariko njye ni wowe wowe ni njyewe yego uzarebe iyo habaye agisida abantu bose barahagarara kandi bagafatwa n'agahinda bakoze agisida batabazi none se wa mwana uri kureba ubasha kuvugana n'ikinyarwanda akagusubiza umujyana niba uri umuhinduka ariko ujyane nyuma yo kwigisha guhinga kugira ngo akure atere ibango rimwe ry'isuka azava ibishyimbo uzajya iminsi ibiri kandi mu misangire ariko icyo uri gukora ari ukumufasha kugira ngo akure agere hejuru twitunge kuko twese tuvukira mu miryango bikarangira twicunga yego icyo rero nicyo mugomba kwigaho mukanigisha ntihabeho ngo bari na leta ubwayo simpamya ko ikoresha ingano zayo rwose kuko leta ni iki leta ni ijisho rizenguruka ibintu byose rigafata icyemezo rikavuga ngo nicyo bigenze gute leta ntabwo ushobora kuvuga ngo ni biro biro habamo abantu abo bantu bakoreramo nibo bahagararira icyo kintu cyitwa leta kuko bafite ibyo bakora na serivisi batanga ku rwego rw'igihugu kubera amategeko yahurizwa yego rero umuntu utwara inda rwose azayitwara mu buryo butari bwo cyangwa muri bwo umutera inda azayitera kuko ibyo ni ibintu bitegekwa n'umubiri kandi umubiri muri yo uzarebe ni ikintu cyigenga yego icyo kintu rero by'umubiri rero mbona umubiri ntabwo uzi amategeko ukimenya amategeko ni wa wundi warateguye bitewe n'icyo ashaka kugeraho ariko mu by'ukuri ibyo ntabwo bizakora nk'uko ibyo ahubwo hepfo ingamba nko nk'ubu ngubu urabona hari siroga niba ngo kubana na covid yego twige kubana n'ibyo bintu bikorerwa bije kuko birahari abantu barahari bazabikora bizakugwa abana bazavuka mu buryo bwiza cyangwa mu buryo bubi niba tuvuga ngo hari icyorezo cyica buri muntu wakizaniye ariko ugasanga hari abantu bakunywa bari kugenda saa munani za nijoro ayo mategeko niyo babaranga muri sitade kugeza ku zindi mpimo baranga bakayarengaho urakoze cyane nibyo rwose nawe murakoze rwose mujye mutange inama zikora ku mpande zombi mpore ngo wateye inda ngo umugaye yego wayitwaye umugaye tumushimire cyane nyirango barakoze cyane yatanze inyunganizi mu gihe twavuga ati bashyira amategeko batahubwo hakeneye
kene n'urwo rukundo abantu bakabanza bakana mbere yo kuvuga ngo uwo mwana n'uwande cyangwa se ngo yavuye hehe naye banze umurere umuhe umuhumurongo ngenderwa rukura kwitunga avuze ikintu hari abantu birirwa bashaka umwana baramubuze abandi bakirirwa bagira gute babata ngira ngo abumvishye nkurikije ahantu amasa ageze nkeka ko ari nahantu twaba kanyure mu butumwa bubiri uyeti assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mwaramutse neza ati mudusabire kuko nange byambayeho ku buryo atarabona nabo yabyaye telefone yazikuyeho uyeti mwaramutse murakoze kuri iyo ngingo nge mfite imyaka 29 na papa nzi kandi mama ambwira ko ariho ariko yanga kujya kumunyereka ariko nge mbashaka kumubona numva nuwanyereka isura ye gusa ati mungire inama da cyane urumva no kumubona byonyine ati ubwo urumva ikindi kintu urumva hari abana bakuze akabazi ko urabimenya ukamenya yuko umuntu ava ku mugabo no ku mugore ukari kubona uri kuva kumwe w'umugore bakakubwira ko umugabo atapfuye papa watapfuye ko hari igihe ukuri umwana papa wagapfa utaramenya ubwenge sibyo bakakubwira hari n'abapfa rwose hari n'abatera inda bakitaba imana umwana ataravuka ibyo umwana noneho ugasanga none aramubwira ngo ariho ari kugasanga mama wawe nta nubwo ashaka no kukwerekana rwa ngo kwa rwa ngo mama wawe afitiye papa wawe ntashaka kongera kumva yuko ko ari kubona yuko ushobora kuba mu kimwe mushobora kuba byamugarura mu buzima mu buzima bwe kandi nawe akavuga izo rero ni izindi ngaruka umwana aragenda umwana afite uburenganzira bwo kumenya se yaba yaramwanze cyangwa ataramwanze urabizi ko n'abana bajya kureba base muri gereza kajya kureba data tereka ndewe umuntu wagize atya na gutya wakoze wenda wanishe mama ko barahari akajya kumureba ko bari uburenganzira bwawe n'igihe n'ibinagube na muruhuro so ubwo rero ababyeyi nabo bagerageze barebe nanone uruhare rw'umwana barebe umwana bareke kuzagenda umwana mu bibazo byabo bagiranye bo gushyira mu wa mwana nibyo koko yaraguteye inda araguta ariko wa mwana umwana ushobora kuba afite bari umuntu abe nta kibazo kindi bafitanye ibintu byaba byarakozwe n'ababyeyi akeneye kumenya nabo bari umuntu abe niba bafite umwana aba yumva virusi ya nyina yego akeneye no kumenya virusi yindi na nyina ashobora gusanga ari umunyamafuti wanamutaye akamuhunga yego kamukwepa ko nabyo bibaho umuntu akakwima umwana akemera kwimuka akagenda rwose cyane so nibyo ngira ngo nyeka ko ari ibyo ngibyo tugaruka mu kanya n'amakuru avugwa mu binyamakuru amakuru yacu amwe namwe muri weekend naho kandi tuza kunyarukira no ku makuru avugwa hanze turaza kureba amakuru avugwa no muri siporo gato turaza kunyarukiramo Premier League ejo yararangiye turaza kunyuramo gatya amasaha ahaza kuba tugeje nabwo turaza kuvuduka kuko urabize ko kwambera amasaha nayo arihuta reka rero dusubikire ahangaye insanganyamashuka yacu mukanya tugaruka n'amakuru menshi agiye atandukanye ikiganiro ni BTN Morning Live bikumwe na Latifa ndetse na Karera.